aho numva ndagihaza cyumva ese ubundi kari uratwite ibyo bibazo nakongera ngo uretse ndibutsa kandi akongera ngo se ngo kuki mutagiye kwa muganga agakwiye kuba tubibazwa n'aba bana ariko rero n'uyu mwana umwana nazo ubwenge ari uyu umuntu akura imburagihe yakuze imburagihe. Hey guys, mumeze gute? Hope ko mumeze neza. Turabakiriye cyane. Abari swaswage. Mwakiriye abakunzi cyangwa mwakiriye? Twakiriye abakunzi. Twakiriye abakunzi guys, umva tubanje kwakira team Rick and Carine. Murabazi cyane na abantu bacu twabaye nka famille, umva turabakunda cyane. Say hi to our guys. Tuje twisanga hi Nanjye hi. Nawe. Ni wagiye kwa nirwe n'umufama. Bakundiganye ijambo banakiga. Babyita guhimana. Kubera ko none se wowe ni ibyawe. Ijambo uragiye. Okay. Ngakomerezaho. Hi. Ayivuganya akababaro. Ngo hi. Hi. So guys, rero ko mutubona twicaye nka hano hari ikintu tugiye gukora. Ni ikiganiro umva. Tugiye muri sentare mwana. Turi muri sentare. Hari ibintu byinshi mwifuza kumenya kuri aba bantu Rick and Carine. Ndabizi neza birahari sibyo? So niyo mpamvu twabazaniye kugira ngo mugire tubabarize none namwe mwumviro nyine abasubize. Mbese urani wabizi. Barabizi. Bimwe barabizi. Ariko nta kireka tuzireka mbere na mbere turabanza gushimira abakunzi bacu bakomeze kudusapotinga gufata time bakaturebera ibintu twa prodinze no kuri ni by'agaciro. Guys gushyiraho ikintu ni mukirebe. Ukuri rwose wapi sebyo? Wapi? Ariko bongere nago bihagije. Uzi yuko ibyo bintu nanye nsigaye nirirwa mbivuga. No kuki batakireba. Wa mugani bagiye. Niko mwaba. Natse twabagura amada mamega. Nago ari cyo kibazo. Nago ari ikibazo. Urukundo bararugabanyije abanze. Mwadukunze. Ngo mwadukunze. Akaremo brag ariko nyine tubasengera. Turashaka ko mutuzamura. Uretse rika dusengera. Turabasengera mutima Izina rya Yesu. Biryo nibyo nkunda gusengera abantu bareba gusa. Izina rya Yesu. Amen. Hallelujah. Okay. Murakoze cyane. So umva twatima kubashimira. Ku bantu bashya rero mukande kuri subscribe turebe mudukonde. So guys rero ubu tugiye kubaza buri muntu hano afite ibibazo yateguye kubaza bano bantu sibyo? Ngo tangira ubaza. Njyewe ngo wateguye. Turavanga ibibazo byanditse ko wagira ko twabyanditse. Ibibazo byanditse ko numva byoroshye. Ubwo natwe twandika ibyo gusubiza. Usubiza wamenye ziri busubize iki? Wamenye ziri busubize iki bamugana? Turakopera muri Google. Bose babajije Google. Telefone nayo bukora. Mufiye. Wabona agiye ku. Mwitabe twumva ko ndacyakuvuga. Live. Oya. Arabitiye. Dore ko yinjira Ni hahandi. Ayisati. Okay ngaho bazo. Ngambaza. Kibazo ese Carine iyo nk'abakunzi bawe bateye comment mbi ikuvugaho ubyitwaramo gute cyangwa iyo bavuze umugabo wawe nabi? Okay, murakoze. Kaga tubize abantu bari murakoze kumbaza icyo kibazo. Abashikiranganje barakurikira ikiganiro cyacu kuri Katubatega amatwi. Okay. Mu byukuri mbere byarambabazaga. Umva sinshaka no kubireba, umva sinshaka no kumvisha ikibazo we. Nibyo twabiri coding. Urumva? Oya. Byumvikanye. Bitumvikana abakozi bacu barabizi. Ariko uhitandukanye n'ubwenge. Ngomba amajwi atagize nago bamereze. Tubizi. Na mbere byarambabazaga nyine. Nkumva rwose nta nubwo ibikiza umwambwiye. Okay. Ibintu byo kurya ibisenge. Wowe ese azabireba kuri YouTube. Mvukira umubajije namaje ngo ese iyo nk'abakunzi bawe bateye comment mbi nyine bakuvugaho ubyitwaramo gute cyangwa
bavuga n'umugabo wawe umugabo atari uwawe yarabishyize ku rundi rwego ngeze ku giti cyanjye nyine ubwo njye nihereyeho ntago bikimbabaza nk'uko byambabazaga mbere narabibonaga nkumva genda karangije sinshaka gusubira kuri YouTube kurebaho sinanazisomeye cyangwa nanazisoma cyangwa uyu akazisiba kugira ngo ntanazibona noneho nyuma mpita mbona ko abantu bakubwira nabi nabo sibo abafite nyine kuntu yimereye yitereye background ye kandi utajya guhindura ndavuga okay turatandukanye dutekereza dutandukanye nta mpamvu yo kugira ngo mve ko ibyo nari kubona muri ubu buryo ariko agomba nawe kubibona rero ku mugabo wanjye we amahirwe ubwo we nta nubwo nta kintu baramuvugaho ntabwo baramuvuga nabi ngiye vuga ngo ni inshuti ya bose ni inshuti yabo ahubwo kuko njyewe sinzi icyo neza Carine bamuhora abantu twitaga inshuti ya bose kera babaga atari sawa ku ishuri nanjye ntago ari ibintu bya danje bakunda kuvuga uretse abantu baza kavuga murimbura mukora hari muri zwa ngo twabuze icyo dukora muravangirwa ngabwire nabi hari abantu bavuze ngo abantu ngo babuze icyo bakora wenda ubwo barishyize muri rusange ubwo batubwiye twese ariko bura ntabwo nabirirwa reba abantu babuze icyo bakora urumva ndagupepeye noneho ariko muri rusange ngewe ikintu kingarukaho gikunda kuba ari ikibazo kimwe ndumva atari ngombwa ko nongera kugisubiramo nakibajijwe kenshi ngeraho numva ndagihaza cyumva ese ubundi kari uratwite ibyo bibazo noneho akongera ngo uretse ndibutsa kandi akongera ngo ese ngo kuki mutagiye kwa muganga uwo muntu abwiwe n'iki tutagiyeyo cyangwa se abwiwe n'iki jewe ubu tubiri hari igihe umuntu atekereza ko afite ubwenge kurusha abandi sinzi impamvu nta bwenge burimo namwe muratubwira muri comment sinzi impamvu ntabwo ariko njye bivuze icyo kirajyana n'icyo narimbaje n'ubundi ubundi kare uratwite nyine mwabwira icyo abantu birirwa bababwira ngo ko mudatwita mu makomenti ko nirwa bibona kenshi byigaruka reka mbabwire n'ibyo bintu ntabwo ari ibintu bireba mwebwe ni ibintu tureba twebwe yes kandi koko umwana nibaruka umwana nibaruka ni ibintu n'iki ubundi se babwiye n'iki ko nta mwana dufite tutabereye wamugani ubugeni icyo kintu ibibazo abantu tumaraze njye nawe tugiye kuzuza imyaka 8 turi kumwe tubaza umwana yenda ari karya ibishyimbo wenda agiye kwiga oya nyine icyo kibazo ubwo kireba njye narike ntabwo kireba wasanga twarabivuye ibintu byo kubyara twararangije dufite umubare twararangije ngo kuki mutivuza hari umuntu wanditse njya mukunda cyane ngo mwirirwa muri prank gusa ngo reba ngo nawe ngamaje kubyara wa kabiri umuntu ubivuga rega n'umwe nakora dusanga ari umuntu ngo namaje kubyara wa kabiri ngo mwirirwa mu maprank gusa none se undi umwanya wo gukora umwana n'umwanya wo gukora prank ntibyahura kandi byose mukabikora naje gusanga bikomereze rata wabihuza bigakunda wakora prank ugakora abana badahari oya icyo kibazo abantu tumaranye imyaka 8 muzi byacu nukuvuga ngo naringiye kuvuga ngo ntibibareba numva nabamuvuze ibintu biri rude cyane ariko bibarega rite mu by'ukuri bireba njye narike niko nyine urumva nabo ntago bireba niko nabyiye nuko ntakizi ubundi mvuze neza comment mabi urumva ko njye mujye mu views njye ntago bikinisha umuntu yavuga cyose ntabwo kuba wozi icyo ushaka ntago bikinisha umutwe kabisa cyo naracyakiriye ubundi nicyo cyambere naracyakiriye cyo no kubibamo ukavuga uti je m'en fous wajuje okay ikindi rero umbaza sibyo utangiye kubiseka wajangagiye kudownloading ni iki kintu urumva nubwo mwese muri busubize ni iki kintu Rike yagukoreye cyangwa yaguhaye kikagushimisha cyangwa Carine yaguhaye kikagushimisha okay nashaka guhaye beza bari cyangwa okay sawa kakibisha Rike se ku bintu byose amwe bihora binshimisha nta ikirenze ni igifatika cyari cy'umuntu yarakoreye icyo ari cyo cyose hari gift yampaye ariko ntabwo nyivuga nyine biranshimisha urumva nayivuga ntabwo nyivuga uteye amatsiko basubize n'ibanga
oya gift nyine just gift nyine rese ubwo gift urumva wajya kuyirondora imeze gute akoboye si ubwo watubwiyeho gato use gift waho umukunzi wawe ni nk'iyi iyo yaguhaye iyo yaguhaye nyine reka njye nkubaze nka gift waho umukunzi wawe yaba ari iyi iyo namuhawe bya nyine njyewe bitewe n'icyo nza akunda wenda abaye ahari nyine abaye ahari nabuze abaye ahari okay ubu siyo gift yanjye ko nubigiye kubibanga ndabigira iki kindi wavuganye himba nyine ikindi nta ngo mpimbe hindure yo guhimba okay ikintu yankoreye kikanshimisha ngo atari iyo gift nyine wahishe mbese icyo kibazo ko gikomeye ntago gikomeye cyangwa n'ukuri byonyine no kunkunda biranshimisha no kwankunda uburyo n'uburyo nkunda oya uburyo nkundamo biranshimisha uburyo tubanyemo biranshimisha oya ntacyo nibuka ngawe natubwiye ese nuzuza imyaka 25 kibera yankoreye anniversaire nyine niyo yagushimishije nyine niwe muntu nibwo bwa mbere wari gukora anniversaire niwe muntu utari wo mu rugo warankoreye surprise wow guys ibyo birashimishije surprise bajye bagerageza urumva yahuje na yubire ari n'ubwa mbere ayikoze bitabigera turayifite ubu ni 40 tagaragara nabakuze ubwo harya ubwo icyo yagukoreye kikagushimisha nicyo yaguhaye kikagushimisha hanyuma icyo naguhaye kigushimisha nanjye utangiye kukubaza ntabwo icyo kibazo cyari kirimo wajyagamo kimwe oya usubizaga byose njye sinabisubije byose kundeba se njye nkamwereka ngo njye ngwega mikoro utubwire kamaye kikanshimisha ni byose sawa usubije kazi ni byiza rero umva muri hari ibibazo imyaka ufite utakwemera kubaza abantu bakuru niwe wateguye ibibazo njye wateguye ibibazo tegura komeza yazaye nakuze rega arashaje iyi myaka nayo muzi ikibazo cy'akayibaza nta kibazo amareza byamukamaye oya sinabaje bibiri ikindi mbaza ni icyakundiye Carine ni icyakundiye Rick Rick wanjye rero namukundiye ko akora wonge muri ko sawa akantu nanjye sheri wanjye namukundiye ko kose ko muri kuntera n'iso ntabwo nta kibazo twagakwiye kuba tubibazwa n'aba bana ariko rero n'uyu mwana umwana azi ubwenge ari uyu muntu akura imburagihe yakuriye yakoze imburagihe okay Rick namukundiye ko ari umunyamahoro bumva kandi ko uburyo dukundanamo nyine nibyo navuze uburyo twebwe tujeramo gukundana kwacu bikanyura simuteye muto mahandi sasa tusinzira uyu munsi araryamba umva ari ngavuga n'icyo ubundi batangiye kunzana ese niko biba bisa vuga icyo nagukundiye vuga nacyo wamukundiye kangwe ahwese vuga na kanarata inyuma ari cyo namukunde rero kubaha tu discipline guys dikuyemo ibintu byose usanga bihura cyose uracyabaza oya nuko nanjye kongera ikintu cya discipline muri iyi si ubundi ni discipline udafite discipline wapi sibyo ni marene wawe uzagira ukuntu bigenza mugire n'umuntu agira azagira akoze telefone yawe rero wajya Carine habayeho nk'ikibazo Rick akagukubita ho tegatama oya ibyo byo gutegeta akagukubita biri seriye yarakaye nyine ese wakankana wahaguma nyine ukemera akajya kudunda buri gihe oya da buriya naje nje araterura we tubahase naje nje nyine urumva habayeho ko kuba kuganira byanze nanjye najya mucapa
oya wenda ko nakanyuzemo ariko nyine pe ibintu byose buriya situwasiyo imenya uyigezemo ntakubeshye nyine nshobora kuvuga ngo nakwahukana ariko nanone umutima wanjye nkumva aka kanya ntabwo se naba ngiyeyo ko rega bwani iwacu naje sibyo ariko nanone kubangamirwa gukubitwa buri munsi nanone wabona byanze ugafata inzira ukagenda so bisaba kuba wageze muri experience kugira ngo ubone reaction runaka ko nagisubiza yego numva ariko ntabwo bivuze ko nawe wamudunda ese kiba kudunda bibaye bakakudunda ujya kuri rib utonze kuri rib ngo Carine yankubise ako nagasimbutse mu icyo kibazo ntabwo nta nuko ngisubiza kubera ko ntabwo mba numva atanshobora nyine bibaye ngombwa tukajya mu mubiri niyo miriro noneho mu mubiri nyine tugiye mu mubiri gusa nyuma y'ibindi byose ngiye ariko ibintu byose nkora no kuba tugeza umwana wenda batabizi ni ukubera umuntu aba asenga reka nk'urugero hari igihe umuntu nureba uzi ko n'ubunebwe ubwabyo bushobora guhinduka icyaha reka nk'urugero umuntu akakubwira ati wenda ndashaka ko umfasha iki n'iki muri kumwe mu nzu muri babiri mu mutima wawe ukumva ntubishaka ukumva wamusuzuga bahate kusana bose ariko wakuvuga ko uri umukristo ukabikora ibyo bintu rero bidahari simbizi ukuntu izindi ngo ziba ariko iyo hatarimo gusenga ariko twiye gusenga kwacu ntabwo tugushyira kuri kamera ariko mu mitima yacu tuba tubizi ibyo dukora kuko akantu kose n'undi ugahinduka ikosa wabishatse naho hari umuntu ejo wavuze ubundi ngo umugabo abantu batarakira agakiza ngo umugabo ngo utaca inyuma umugore ngo afite amafaranga ngo agomba kuba ari agakiza kabimujyanye ngo cyangwa ngo yararinze aratsikira gatatu dikira ngo cyangwa ari nk'ibintu yakuye mu muryango nyine by'uko badacana inyuma ubwo rero buriya bintu byose hatarimo gusenga ntabwo urugo rukunda cyambere niyo gushyira Imana ahubwo muze gusenga kwa nyako utari ko wundi ujyana na Bibiliya ugiye gutesha abantu umutwe turategereje hari umuntu wabona nashotinze video nagiye gusenga ni ngombwa ngo byerekane okay what next what next warasenze buri iki warasenze buri iki wakunda kuyiposti iwe ntiganya nkunda kubivuga urumva bwa mbere nyine mutarakundana mwahuriye he nyine ahantu mwahuriye mwigeze guhura ndatwibuka tuturaye turahazi twahuriye mu Buhinde ku ishuri ku ibaraza muri corridor rya college yitwa CMS umwe bwagera guke muhora muri corridor nyine yarajya kunyasaba rifite kandi rifite itera inda mbega ni rifite bahagaze hanze abagaze hanze dusanzwe twari bwa mbere bari naho nyine twariganaga twiga ku kigo kimwe twese turi abanyeshuri bashyashya mwarahuriye tukigera mu wa mbere twese noneho biba ngombwa ko semester igezemo turi muri examen hari abanyeshuri bane bahagaritswe ntabwo ndizo kubisubiramo abantu barabizi uyu nanjye n'abandi babiri noneho badusohora muri examen badusora muri examen nyine ko tutari bukore hari ikibazo cyari cyabaye kijyanye n'ibintu y'amadiplome yo mu Rwanda noneho uyu asohotse bamusohoye nanjye bansohoye dura hanze nyine tutadutahana ukimubona ati oya nari bizi ko hari twari dusanzwe tuziranye nyine kubw'icyo kibazo cyabaye twari tutaramenya nabwo uwo munsi nibwo twari tutarahura visa tubonana burya hari abanyarwanda bashyashya batuye aho ntago abanyarwanda sisi tuzi ntabwo ko duhe twese tuvuga noneho nyuma tutaduhura uwo munsi twese ariko dusohotse abandi bose bagize biba ngombwa ko dutahana nitwe twari duhuje ibibazo twahujwe n'ibibazo ibibazo byaje kuba ibisubizo washoje harya kandeba ikindi ngo harya ngo kandeba ikindi byashize rege usanze Carine arimo kuguca inyuma wabyitwaramo gute ngo rurembe urayivuga umugabo ahari gutya nahita mfungwa wakora iki cyatuma ufungwa umugabo yahita wahita umwica kereka ahantu mu bisategeka yapfamo simbizi ariko yapfa tu adapfuye akajya kwa muganga ibintu bibi guys nawe uri bugisubize nimba nanjye ni kimwe
njyewe kubera ko ngira n'amahane nanjye sinamahane gusa nyine ntago ari amahane kundi bene sinzi ukuntu nabisobanura hari ukuntu ubu ufuhira umuntu wawe ukabigiramo n'amahane nyine ubwo urumva rero ako kanya musanze nshobora no kugwa igihumura ahubwo n'ayo mahane ntagire icyo akora amahane ntaboneka nk'ubwo uranabivuze numva ncitse intege ubwo rero bibaye nahita wa mugani wa nahita ngo nahita nikwica rwose n'ubuzishizemo ibibazo birakomeye birakomeye pe biroroshye ntabwo nimushaka ibindi mubaza turi live ikindi Carine ibintu urimo uvuga useka nabanje kugisasira Carine Eric akubwira nyine ko agukunda bwa mbere nyine nawe wahise umwemerera nyine umubwira ko nawe hari ukuntu cyangwa aramubwira ati ntabwo nigeze mwemerera hacemo igihe kingana gute umwaka oya ariko ni mutarambirwa ubu nyuma y'uko Bruce Melody twamenye akazi nanjye nitwa mutarambirwa umwaka shwase ibintu byaratuvunnye nk'abana ngo mujye muza tubabwire ibintu byatubayeho uzarumvireho uzasubiza umwaka ushize yara n'undi muntu ufite ibisazi akahita akohereza invitation y'amezi 3 shaka ntikize murabyumvisha aha ikindi se kubimara vuba ngaho wowe ubaza nta kibazo uyabaza wowe wabajije ubaza twembi wari kubaza umwe nijye agiye kubaza oya ntabwo agiye kumbaza nawe nkubaze oya webaza okay reka nkubaze bwa mbere wumvise ko ukunda Carine bigenze gute byagenze gute kugira nyine uwumva mwibaza ko ibyo kibazo bwa mbere interview zose nagiye ngo numva igikomeye harimo n'abazi ibintu bikomeye bwa mbere ngero mba ngira akantu k'akadefu ntabwo njye ndeba umuntu burya ngo mpite mukunda ubwo twageze ahantu muri diaspora abacana bose barashyushye birirwa bacacana muri karitsiye binyuzaho ngo barebe ko bamuvugisha njye ntabyo nabonaga rwose subize sheri ibiki ntabonaga ibiki njye namutwaraga kugeza nabirenze noneho njyewe nagize abantu baravuga ngo ni imitwe njye najyaga nigeze kurota nyine ndimo mushyira mu rugo bwa mbere mbirota kandi ngiye abantu batabizi ngiye mva mu Rwanda nari nzi umuntu tuzabana nzi n'umusatsi we sure serious noneho ntangira kubirota afite dread ntaranawubona nyuma nkubonye nibwo nese azi ko tuvuga ati none uzi umusatsi we gute nkuko nyine wasanga nawe nakubonye urumva ndamutinye rero ngiye ibintu byose byari bishingiye mu kurota mwiyerekwa ibintu nk'ibyo nicyo kintu cyatumye rwose iyo bitanabaho nta nubwo nakwirwa nanabitekereza nubwo abantu bajya bagira ngo wenda ni gutya ariko ntabwo ari cyo nakurikiye gutya hari abantu tubiziranye wenda bafite biranunga ariko njye ndumva ari byiza biranashimishije ni ukuri biranshimishije nyine kuba niyo mpamvu nambwiye umwaka yizanishwa ibintu byo vangongongo ibyo wikora byose ibyo wikora byose yikoza hirya yikoza hino narashaye aho umwaka impamvu Eric yawemeye kumbe ariko ngiye muri character yanjye ntabwo ngira pressure abizi wari uzi icyo uriho ntabwo ngira pressure rero ubwo rero kandi yanabyikoraga no muri twigana mu ishuri rimwe yigiraga ibikiza ntacyo yigiraga ese ni hehe mukunda gusohokera ku buryo abakunzi banyu nyine bajya bahababona yewe gaye none sera ahantu tujya tujya ni hake ahubwo ahantu ejo nabonye ari heza
yari yagize n'ivi harimo mwagiye niba ari ibishushanyo narahakunze yani business ya Carine yasigara umukire business yanjye ni heza yasigara umukire ariko ahantu tujya dusohokera twe turabasoma nyine niyo mpamvu nyine nababajije narabikunze ndenda tuzaza buriya niko twe turabasoma n'abantu babishaka n'abantu bafite amahoteli ugomba kumuhuza nabo ni heza pe ntago muzadusure ni ku gisimenti naho dukorera naho dukunda gusohokera twe dusohokaga Kimana we ariko turi abasaza ni kwa Rando nyine bo mu myaka yacu ahantu twakoreye ubukwe naho nako mwikisazisha anige yize kunshuka tujyana bita dekeza dekeza kubyina birananira gataha kubyina biramunanira ntago turi abantu bakunda guhora basa ntago turi abantu ariko impamvu ntago akunda gusohokana namufasha ntago kandi buri umugabo atabikunda ita pro si ukubyanga biravuganye kubera simbikunda gusohoka gusohoka biratandukanye sheri ntago ari ugusohoka night ntago twavuze muri night gusohoka bisanzwe ariko ntago nyine character yacu turi abantu babikunda cyane par rapport n'abandi bantu ngiye kubera ko ukunda vlog cyane urabikunda ahubwo uvuga ngo ikintu kiduca intege ikintu kiduca intege kurusha ibindi ni ukuba amatransport abagoye natwe tutarazigira ariko turi hafi yes ushaka kugenda bikagusaba iyo ushaka kugenda umeze neza bigusaba taxi niba atari taxi ubwo inshuti yaguhaye lift guhora urushya abantu guhora utegatega gutyo biravunana sana rero bituma twebwe n'ubundi kuwe ko dufite iyo character yo kuba tutabe shamadukira ngo ube wasaza gusohokera mu cyumba nibyo ntago dukunda gusohoka cyane ni gake pe so rusara hari indi bibazo ufite koroheje twashase twabohereje buriya ubutaha bazatuma ibyo tuzababariza nta kibazo turahari guys nk'uko nyine namwe mufite amatsiko natwe dufite amatsiko y'ibibazo twabajije kandi turanyuzwe sibyo baranyuzwe ni ibibazo turishimye ntabwo byari bigo rero twishimiye nyine ibibazo nari mfite ngewe kuri ngewe nibyo kandi byari bineye amatsiko kubera ukuntu mbakunda numvaga nyine nshaka no kwibabaza urugendo rwanyu yanibarije ku rukundo gusa nta kindi mwese se ubwo si byo bwabajijeho nuko ariko abantu baba bashaka uyu nguyu noneho yadukubitiraga ababaza ngo guca inyuma sinzi ngo kugira ngo urabona abantu babikora ariko nanjye nashaka gukubita umuntu kugira ngo gukubita umuntu se hari uhari reba Carine ngo yaguye igihumbi ntabwo yamukubita ntabwo igihumbi nk'uko yabivuze ni ukuri pe so guys katubasezere rero ubutaha nimwifuza ko twongera gukorerana nabo muzatubwira so ako ku bibazo apana nyine ku bindi kubasura n'ubundi ko tuzatuza tubasure n'abavandimwe so mukomeze nabo rikani Carine mu supporting natwe baradufashije muradusapotinga abakunzi babo turanabashimira mukomerezeho mudukorere show ushaka umuntu aje muri comment agatera ati ndabakunda cyane Carine n'ukuri bajya baza nyine twumva biradushimishije so bye bye cyane bye